Hello my friend, ubu ngubu ngiye kwereka ko tugiye kujya dukorera amafaranga. Ukaba wamenye studio, menya studio, aka ni ko kanya ngo nawe ujye ukorera amafaranga. Ngo iyi ni link, iyi link nawe urayisanga muri description ya video yawe. Ukimara kuyikanaho barahita bakwiza kuri ahantu hameze gutya, ubwo noneho then tugiye kukuzuza, turebe uko bimeze, dukore account, dukore na active, dukore na task, then dukorera amafaranga, tunabikuze. Tukadutangira. Hano turandikamo username, urandikamo izina. Bibe byiza iyo wanditsemo izina, wandikamo ibyo ushaka ugashyiraho umubare cyangwa iki. Hano hariya urandikamo nimero muri number, uzirebemo n'igihugu cyawe. Uvuga ngo hano ni all country, ubwo ni ibihugu byose, aho waba uri hose iyi business irakora. Uraza hano muri email, wandikamo email yawe. Tukirangiza hano hasi urabona hari password, urandika password. Noneho hano hasi nanone wongere uze wandike ya password wanditse hejuru. Hano hasi urabona igihugu cyagiyemo kisetinzemo, ariko dore kitarimo ni hano n'ubundi igihugu cyawe uraza ukakireba hano ni Rwanda, ukayemezaho. Then ukimara gukanda ibyo ngibyo uhita ukanda create account. Ukanda create account yawe itaba uhita ugira nyine ahantu ho kwishyurira. Then ubwo nyine umaze kwishyura tukanaranditse sign in, ugahita ushyiramo iyi username n'ino password washyize hano hasi. Tuze dukore payment. Tugomba gukora na subscribe kuri Menya Studio, kaze twikore payment. Akanyenyeri 182, uhita uhitamo rimwe, uhitemo kohereza amafaranga, uhitemo Kenya, uhitemo rimwe M-Pesa, uhita ushyiramo nimero, ni nimero bara bayikweretse, uhita ushyira amafaranga 500, uhita ukanda yego. rimwe. Urabona ko ibintu birangiye, bahita baguha kano kantu nawe ugahita wemezaho rimwe, then ugahita ushyiramo password pin. Dutangiye dukora amatask iyo wamaje kuba active. Hano hari uburyo dukoramo amatask. Ni ukuvuga ngo baguha intuza ushyira kuri ifoto, ushyira kuri status yawe, then bakaguhembera views wagize. Views imwe ni 50. Urumva ngo hano uraza wandikamo nimero zawe, hano hasi wandikemo nimero za views wagize, urashyiramo nimero ya views. Urange manje hasi, reka nshyiremo pastingemo iyo nageze, iyo screenshot nafashe yo kuri WhatsApp. Hano ndagenda turebe izo nagize, izo mfiteho, izo mfiteho 58. Tugende tuzishyiremo, then dukore submit, baduha amafaranga yacu 58, ubwo urakurira 50. Then tukanda upload, urakanda upload, utegereze ibyo baduha. Upload rano ngo bayisa successful post your WhatsApp. Ubwo nyine bari kubwira ko byabaye byo, amafaranga arahageze. Then ukuvuga ngo andi matask hano arahari. Nuvuga ngo weho ukora subscribe, ibintu by'ubwenge hano, ikintu kijyanye n'amafaranga kabisa. Yose ni amatask, ni kukwereka aha hose ni amatask, amagames, ama YouTube, ama TikTok, ama trivia question, amagame, hano hari ibintu byinshi.
weho ugize ikibazo wambaza kuri ziriya nimero nkagufasha. Dukore task turebe ya task kangakore. Urabona kuri TikTok, iyi ni TikTok uretse kanari hagati loading. TikTok baguha amasegonda 10 ko urabona baduhaye amafaranga. Noneho katuze dukore indi task ya YouTube. Ukore tukanano hano kano ka mbere ya witukanda hano handitse watch, uyite uza ukande video ho bahita bagwa amasegonda 20. Amasegonda 20 turategereza, narangira dukomeze ya tureba amafaranga ko aza. Urabona nayo yaje, nayo amafaranga yaje gutanga. Turebe indi video kadukomeze. Hano ureba n'indi bango bagwa video ukazireba. Tuze turebe n'indi ya ukora subscribe, then akantu kose k'amafaranga numenya ino channel wakoze subscribe, ndakeka mukara notification video zose zaje zikugeraho ku gihe, kandi video ndi gushyira zose ni z'ubwenge. No then katuze dukore withdraw. Ubwo uraza ukananditse withdraw, urashyiramo nimero nurangiza ukanamo amafaranga ukeneye, amafaranga nyine amafaranga ufiteho. Then ukabona byabaye successful. Urabona SMS irahageze amafaranga aya. Kigomba no gukora subscribe kuri Menya Studio tugakora amafaranga. Turi kumwe, ciao ciao.